Umukobwa yabyariye ibiki mu bundi munywa? Ku buryo kubona live nakira imbwa yicaye mu ntebe. Aho man, urayakiriye ngaho, reba, reba, reba nk'urusatsi aba afite ukuntu ruba rumeze. Buriya bwiza mwana. Uragiye umugira inama akajya no Ese muri reka sa ariko se reka mbanze nkubaze uruga, ni njyewe uri kwita imbwa? Ni wowe nyine, rese hari uduhetse. Watunze, wagaburiye mwana ku isi imwe. Yarantunze se cyangwa naramutunze? Urabyibuka ku bibazo byashize ejo bundi. Ese ibyo ndi kubicurika burya uburyo uwo mwana yaramutunze? Man, njye naramutunze, ntabwo yantunze. Oya se. Watunze ndetse uruga utazatuma ngutukira kuri live. Naragutunze, man. Yarakubise mu kiganiro, wihagaritse ku bantu, warantunze. Wowe watunze nde wakicucu? Hama hamwe wowe ngo babyumve ko nagutunze. Reka nkubwize ukuri, Oruga, bwana, narakubaca ugira ngo, ariko reka nkubwire, nta cyana nzongera gutuma kinyihagarikira ku gashipi. Wowe unyubankandi ku buryo wahagarara ngo waranyubaye. Aya jyanda, ntukajya uvuga ibintu by'ubugoryi imbere y'abantu. Ahubwo banza wirebe, man. Man, urafata umuntu wakugiye mu maguru ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku cyumweru, Mu maguru, ukamwita mwana. Siko bya bintu biba bikaze mwana, siko umuntu ajya mu maguru Imbwa. y'undi. Man, uri imbwa wowe kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru. Ubwo rero ubugira Ariko haga wagiye umugira inama akajya no muri salon. Imbwa se, wibutse kwita umuntu imbwa uyu munsi? Ako se mumbwize ukuri, none se ubwo ibyo bintu biri kuva he by'imbwa mwana? Man, ni imbwa imoka wuwu. Ngaho nyumvira, ariko umuntu mwanya. Ariko nyine cyakoza mu Imana Uri inzara ufite aho ukora ukawisha mu ubundi ipantaro. Nkawe ukawisha mu ipantaro, none se ubwo bizagenda ute? Ase man, umuntu w'umujama, man, umugore atunga mu nzu akamumenyera buri kimwe cyose, ubundi nk'uwo ngabo Waranunze se wowe, waranunze? Naragutunze man, ibyo ubimenya wowe, nakujyanye muri salon, Ubuse, nagukoreye oya, buri kimwe cyose. Nibutse aga ko wakoraga, sinzaporo bitaga ngo niba ari muri Sodo, ni Sodoma harya wakoraga. Niba ushaka kuvuga ayo amafaranga 50,000 wakoreraga niyo yanunze. Nakoreye se atari ukugira ngo utunge? Ukuri Wabuze ukuri ko ko icyo nzi cyo ni uko nzi ko yakoraga Cosmos mu kabari. Mu Muri kabari abagabo ubonetse wese arongora. None se Wowe haga aho ngaho kugira ngo njyeyo byagenze gute? Ntabwo ari ukugira ngo ako kajama kanyu k'agatindi. Ubonetse wese yararongoraga, noneho ushaka kungereranya ariko sha. Azi aho ngaho wamutindiwe wowe, nta kintu uba uriho man, nta kintu uba uriho, niyo mpamvu nta n'umugore uzabona wowe. Cyakora uzatahira kujya upostinga. Ngaho nyumva. Upostinga abakobwa batanakwitayeho, nta kindi kintu, kuko nta mafaranga ufite. Abakobwa Nta ariko Derike mubebi mwana, wawe abakobwa ese man? baramukunda Erika. Abakobwa bamukundamo iki se? Bamukunda usibye buriya bugambo ajya kuvuga ngo ni speech, akajya akabwejagura kuri TikTok ngo abakobwa baramukunda. Ariko nawe rero tuvugisha ukuri. Uyu mukobwa duhura naramufashaga. Wowe wamfashije iki? Ahubwo ko ari byagufashaga, man, bazakubeshya. Umva wowe. Ese kuko mbona washyizeho ifoto, wajya usa no kuri kamera tukakureba ko usa n'umudayimoni? Naze kuri kamera yewe, namusabye nambabarira aze. Oya, njye ntabwo nza kuri kamera, man. Uwo mujama banza umubaza iyo ngegera y'umuhungu ngewe nahuye nayo nsa neza, iragenda. Ariko rero Derike mwana, Iransiza. we muri comment abantu mwana. Ngo yasaga neza, ndakuraye. Uri kumva? None uri aho ngaho uravuga wowe ngo ufite amafaranga, ngo buri mukobwa wese Mwibutse wakwifuza mwibutse wamubona. Mwene wanyu mwibutse mwene wanyu abata mu nzu, ngiye nkabahehera man, ngiye nkabashyira mu nzu nziza, Ukabahehera, nkabagaburira mwana. mukajya mu Man, njye nta mwene wacu ngira, nta mwene wacu ngira, uri kumva? Nta na Oya, mwene wacu. Aga navugisha ukuri, uyu Oruga mwene Mwene wacu wabo ni we. Mwene wabo Hari mwene wacu wowe uzi ku yataye mu buryo nzu. wajya kuvuga ngo mwene wacu ngo yansize mu nzu, bazakubeshye man, njye Hano nari ndi kubona buri muntu barajya bamumyutinga akavuga, kuko ndi kubona ufite umunwa muremure. Ndetse bamyutinga, ariko man, ibaze bamyutinze Oruga imbwa ikamoka, ibaze Reka bamyutinze Oruga imbwa ikamoka. Aho ubera agacucu, gute ufata umuntu w'umugabo man wakugiye mu maguru ukajya kumutuka kuri Umugabo se ufite iki, man, ko n'uriya mwana uri mu cyaro nta n'ikintu umumarira? Umuntu udashoboye no kohereza 1000 umwana we uri mu cyaro, nawe uhagarara aho ngaho uvuga. Uruga utazarengera kandi biri sere naguhaye gasuku. Ndenge noneho ndarengereye, jya kundega, ndarengereye, Izina jya. ry'Imana man, utazabizira ibyo biboro. Icyo uzi ni ugukura, ugakura telefone, ugakura imibereho yewe. Ndakwiyamye pe. Oya man, kura amaboko mu mufuka ukore, uvange ubugoryi aho ngaho. Ndakwiyamye. Umwana si umumariye iki, ukajya urega ugapostinga ngo "my daughter, my daughter", nta n'igihumbi Oya, umuha. uriya Ugiye mwana ni uwe, gupostinga Olga. upostinga. Ariko muri iki gikombe cyikanze kimwe. Kuba ari uwe ni kimwe, no kuba ntacyo amumarira ni ikindi. Ase bariya bajama bari kugusuka amaspamu. Kugira umwana nta kintu umumarira se bimaze iki? Warangiza ukavuga ariko ngo nk'umujama wifata ngo agatera inda, ngo adafite ubushobozi bwo gutunga umwana. Wowe si ubushobozi bwo kumutunga urabufite? Yanda wanjye ageraho.